Tuwa ikaze nshuti bakunzi ba Family TV ahare turi ni mu ntara y'amajyepfo mu karere ka Huye ni mu kigo Centre d'Accueil Scolatique birumvikana ni ikipe y'igihugu y'u Rwanda yabatengeje imyaka 20 yari gukorera umwiherero mu gihe gishize mbere yuko yitegura kwerekeza muri Senegal. Ikipe y'igihugu yakoze umwiherero ari kumwe n'abatoza, ari kumwe n'abaganga, ari kumwe n'abantu bose bakomeje kuyiba hafi aho yakoreraga imyitozo nyine hano muri kaminuza y'u Rwanda niho hari gymnase navuga hano muri iki gihugu dufite ndukuyemo stade amahoro igerageza kuba yakorerwamo imyitozo nk'iyo nyine ikipe y'igihugu yari keneye. Bagerageje gukora byinshi, bagerageje gukora kuzuba kugira ngo bimenyereze ikirere cyaho n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Uyu ni umunsi wa nyuma rero baritegura ku munsi w'ejo guhaguruka burira indege ngira ngo twaganiriye n'umutoza uko imyiteguro yari imeze, uko abakinnyi bahagaze, hari abamaze gusezerwa bane n'abaruko bameze. Navuga ko imyiteguro tuyimazemo ibyumweru bibiri, twagezamo ku itariki ya 16. Ibyumweru bibiri rero tumaze dukora tugira ngo turi ko twaza mu rwego rw'abakinnyi bacu, abahungu bacu tubashyire ku rwego rwiza cyane bijyanye n'urwego rwa kompetisiyo tugiye kujyamo. Hanyuma muri iyo gihe cyose mwatangiye mufite abantu 18, ubu hasigaye 14, bose bameze neza nta kibazo? Mu by'ukuri kuko birumvikana twatangiye dufite abakinnyi benshi kugira ngo tuzabashe gutoranyamo nyine abandi b'intyoza bamwe bashoboye kurusha abandi. Nyuma rero y'icyumweru kimwe tumaze gukoresha imyitozo yo ku rwego twifuzaga tunapima tugira ngo turebe koko uko bahagaze, bibe ngombwa ko tugira ngo dusezerera kugira ngo dusigarane ya groupe n'uwo tuyiteho cyane. Burya ufite umubare mwinshi cyane biba bigoye kugira ngo ubashe kumenya bose ariko isigaranye bake umenya ngo ni ibiki uraza kubabwira, ni ibiki uraza kubigisha bizatuma bagira ngo bibeza cyane. Abo dufite rero 14 uyu munsi navuga ko bameze neza cyane, bahagaze neza cyane, ndizera ko tugiye kubahagurukana bameze neza nta kibazo cy'imvune navuga gihari, bari ku rwego rwiza. Hanyuma ikipe y'igihugu Rwanda yatwaye kiriya gikombe iyo inabona nyine itike yo gusohokera kano karere turimo aho mugiye noneho nibaza ko harushijeho gukomera, ni iyihe ntego mujyanye? Mu by'ukuri navuga ko ryari ishema kugira ngo tubashe gutsinda hano muri kano karere, biduhesha n'itike yo kujyayo. Aho tugiye rero ni ku rwego rwa Afurika birumvikana ko ho imikino iratandukanye kuko tugiye guhura twese turi abantu bagiye batsinda mu mazone yabo, bivuze ko rero ni ishema ari ku rwego rwo hejuru. Icyizere rero tujyanye ni ikihe? Nuko tujya icyizere cy'uko ikipe yacu yari iteguye neza cyane, twabonye ubufasha bwose bushoboka. Navuga ko dushimira cyane navuga guverinoma y'u Rwanda binyuze muri minisiteri y'umuco na siporo, batubaye hafi baduhaye ibyangombwa byose bishoboka. Navuga ubuyobozi bwa federasiyo bwakomeje kugenda budufasha, ababyeyi ibigo by'amashuri dukorana na byo byagiye biduha abana bakaza bitari no mu bihe byoroshye byari mu bihe by'ibizamini kugira ngo barekure abana babashe kuza baboneke bajye mu ikipe y'igihugu. Nkashimira n'abantu bose kuko batubaha inkunga ishoboka yose. Turabizeza rero ko tugiye gukora kugira ngo tubashe kongera guheshema igihugu cyacu, idarapo ry'u Rwanda ryo rizamuke muri Senegal hariya. Abanyarwanda rwose bagira icyizere cy'uko tugiye kubazanira intsinzi kandi tukongera tukaza muri gikombe, kuko gutsinda hariya ni ishema kuri twebwe, biraduhesha amahirwe kuba twazajya gukina mu gikombe cy'isi. Ubwo rero dutsinze tukaba aba mbere tugatwara igikombe, ni itike ibonetse kujya mu gikombe cy'isi. Hanyuma mwizeye kuza nko muri bampaye ikipe angahe? Igikombe tayari? Rwose twebwe intego yacu tujyanye navuga ko ntabwo turibuze kubara gutya, turimo turateganya twebwe kuza dufite igikombe. Niyo ntego dufite kugira ngo tubashe kugera kuwe, kuko ukurikije uko abakinnyi bacu bakina, abahungu bacu uko bakina, twagiye tubasha kureba uko andi makipe akina. Navuga ko nk'amakipe turi mu itsinda rimwe, itsinda turimo rya A ririmo ikipe ya Senegal izakira birumvikanira mu rugo, tukaba turi kumwe n'ikipe ya Madagascar, tukaba turi kumwe ndetse n'ikipe ya Mozambique. Izo kipe nibaza ko ntago ziri ku rwego cyane rukanganye cyane ugereranyije nuko twagiye tuzibona sagiye zitabira no mafazi kabwe n'ubwa mbere tubashije kugera ku cyiciro. Zo zisanzwe zijyamo nka Senegal navuga ko ari nayo n'ubwa mbere igezemo nubwo izakira, ariko Madagascar na Mozambique zo zisanzwe zijya mu mafazi, ariko usanga n'ubundi ziviramo mu majonjora cyane. Twebwe turizera ko n'ubwa mbere tugiye, ariko dukurikije uko urwego rw'umukino handi bari bamaze kuzamuka mu gihugu cyacu nuko tubona hirya no hino imikino imeze, nuko twabonye amavideo yabo baturi kumwe mu itsinda, turizeza abanyarwanda yuko tugiye kuzana igikombe. Hanyuma wenda dusoza ku buryo buri morale abakinnyi bahagaze bate, cyane ko baracyari bato bakeneye kugirwa inama, hari igihe bashobora kujya wenda na morale n'ibyishimo byo kurira indege n'ibindi bitandukanye, ariko bakaba batakaza concentration ya match. Muri morale muraza kwiyeshyara gute bafite? Birumvikana buryo turi aha ngaha dukora, ntabwo dukora gusa imyitozo yo mu kibuga isanzwe yonyine ngo birangire aho ngaho, tugira umwanya wo kwita icyo bita preparation mentale nyuma y'imyitozo nimugoroba tukabaganiriza. N'ubu ngubu rero icyo navuga tugiye guhaguruka twabaganirije, tukababwira
uko bagomba kwitwara twaberetse ko amashuri mpuzamahanga agenda ko abantu bitwara harimo nyine birumvikana bagiye kuba bagiye kurira indege kubera ko muzigo twongiyemo andi maraso mashyashya ugereranyije nuko twari twabikoze n'ubu twongiyemo umubare bivuze ko bari ku rwego rwiza cyane bari ku rwego rwiza cyane bagiye gutembera mu bihugu nyine byo hirya no hino bagiye kurira indege bagenda igihe kinini cyane mu ndege ugereranyije wenda n'uburyo bari basanze bagendamo ariko icyo navuga morale yaho iri kuri rwego hejuru discipline yaho twari kontrole twaberetse ko bagomba kwitwara muri norushanwa nk'abantu bambaye idarapo ry'igihugu kwambara idarapo ry'igihugu burya ni ishema iyo ugira icyizere kwambara idarapo ry'igihugu bivuze ko ugomba kugenda kugaragaza ko icyizere igihugu cyakugiriye nawe ugomba kukigiha rero ukagira icyo utanga ugatanga umusaruro murakoze.